tuzi neza ko ari mu kaga kumuvugira byo rwose iyo wabaye public figure ntabwo ubikibishubije inyuma kumuvugira byo tugomba kubikora kuko tutabikoze bazamutwara ntitubimenye reka tubivuge ariko tubivuge mu buryo butamusenya nimba koko twashimye ibyo yakoze kumusenya ntabwo byari bikwiriye kuba ntabwo dukwiriye kumuvugira ibintu bishobora kumucisha inyuma nuko njye mva nanjye nakangurira abantu kutajya baterura inkuru y'abandi ngo bayihe undi mutwe nibayiterure cyangwa bavuga atari umuntu witwa gutya na gutya dore ibyo yavuze ni ibingibi niba ari agapande bashaka bagakoresha ariko bibihindi titire kuko bashobora kubiha titire itariyo ugasanga nk'umuntu uri i Kigali ahuye n'ibibazo kandi ikibazo kiba i Kigali ni uko n'iyo waba uri mukuri ntabwo ari ba bantu uzasobanurira ntabwo ubaguha umwanya ngo ubabwire ibiri byo bibyo bakubwiye ni ibyo nta gihinduka ntunabyisobanura ni nayo mpamvu burya twese twagiye twiruka tugahunga urahunga kubera ko urabizi ko n'ubundi nibakujyana batari buguha umwanya wo kwisobanura bari bukwemeza ibyo bo bafaburitse bashyizeho ngaho nta tegeko rikurengera rero niba bazi neza ko ari muri ako aho hantu hari umutekano muke kuko buriya hari ahantu hari umutekano muke pe bimushyiriraho ikindi kintu cyamuteza ingorane kuko buriya risike zo yamaze kuziyexpose aho ariko kumwongereraho ibiro byaba ari ukumenya murakoze nibyo rwose ikintu kindi nashaka ko dushimangira wenda mbere y'uko turangiza ikiganiro cyacu ni biriya by'abantu nk'ubwo nyine uwo munyamakuru amubazaga ngo ubwoko bwe iki hari ibibazo abanyarwanda tutari dukwiriye kwinjiramo guta imbeho madame Yvonne ahaguruka ngo avuge ntabwo yavuze ngo nje kuvugira abahutu ntabwo yavuze ngo nje kuvugira abatutsi nta nubwo yavuze ngo nje kuvugira abatwa cyangwa nje kuvugira abafunze cyangwa nje kuvugira abari muri opozisiyo cyangwa ishyaka politiki n'ibindi oya yaravuze ati nta nubwo njyewe ndi n'umupastoro sindi njyewe nje nka Yvonne umubyeyi ufite abana bane Yvonne umunyarwandakazi ubabajwe n'ibibera mu Rwanda ubona umubyeyi w'igihugu wagombye guhagararira igihugu abadamu ntacyo akora nje ibibazo nshaka kubaza kandi ibibazo byiza erega twebwe iyo duhagurutse gutya ntabwo twanga u Rwanda ahubwo nitwe dukunda u Rwanda buri muntu wanga u Rwanda nubona ibibazo akitekera yarangiza yajya kuri telefone yihisha akajya avuga cyangwa avugira mu nzu mu cyumba ariko twebwe tubivuga ku mugaragaro ni ukugira ngo ibintu birangire ibintu bikosoke abanyarwanda babeho neza ntabwo ari twe twanga u Rwanda ahubwo nitwe turukunda kuko natwe yiba twangaga dushobora natwe kwicecekera tukigira mu zindi nyungu zacu ariko iyo dufatiye umwanya ni uko dukunze u Rwanda rero madame Yvonne yakunze u Rwanda cyane kugera n'aho avuga ati nubwo nabitakariza ubuzima bwanjye abana njye bane bagasigara ari imfubyi ndamwumva kuko nanjye mfite abana bane nzi ukuntu gusiga abana ari imfubyi ukuntu umuntu yagenda ababaye noneho rero bakavuga ati ahantu mpagaze bashobora kunyica iyi saha cyangwa isegonda ikurikiraho nyuma yo gutangaza ibi bintu ariko ndabivuze mbivugiye abanyarwanda ntago mbivugiye kategori iyi n'iyi kubera iki barimo gushaka kumushyira muri kategori kandi wahaguruka atarigeze avugira kategori kuki abo banyamakuru bitwa ngo bari muri opozisiyo bari kumuhamagara bamubaza ubwoko icyo ni ikibazo umuntu akeneye kumenya mu Rwanda icyo ni cyo kintu dukeneye madamu Félicité ijambo ni iryanyu murakoze mama Flora bariya abantu bamubajije icyo kibazo ubwo nyine niko muri mu buzima bwa buri munsi ntaho batandukaniye cyane na Tom Ndahiro kuko uyu munsi ntabwo ari igihe cyo kubaza amoko nta n'ikintu twasaruye mu moko rwose nta na kimwe nabo barabizi ko ntacyo ariko barahari yenda banasaruye mudapanza nanjye nigiza nkana ariko mu gihe tugezemo rwose gusarura mu bwoko ntawe umuntu wabimubajije nawe yigaye kuko ntabwo yigeze ahaguruka agiye kuvugira ubwoko kandi yarabivuze sindi pasiteri sindi muri politike ntayo nteganya kujyamo rwose bakwiriye kumva ibyo yavuze kumubaza ubwoko cyakora byo wabimubajije rwose yahemutse ntabwo yagize neza nigaye
numva nta kindi kintu navuga yigaye kuko iki gihe ntabwo hazatsinda ubwoko harakana ugeze kuvuga abanza nta kintu bakavuzeho tuvuze ubwoko ndabyiruka bavuga ngo bazayobora ngo burundu ngo bajya bavuga ngo ingoma yasubiye mu kwa beneyo ngo mpaka bazayobora nibura imyaka 400 ako kantu wowe hari ikintu ujya ukumva wigeze ubyumva yewe ibyo ngibyo niko bibwira ariko ngira ngo Imana irabigaragaza burya abantu hari ibintu bijya bibabaza Imana gufata ibintu ukabitura aho ngaho wabonye nyuma yo kuvuga ngo byaturuka he bankura he uzembiza wabonye nta nubwo tukibona na perezida w'igihugu n'ubu turacyafite ibibazo twibaza ahantu aherereye ni ukuvuga njye wibuka na cya gihe umunsi Habyarimana nawe yavugaga ati ndi ikinani cyananiye abagome n'abagambanyi byakurikiyeho mwarabibona tujye tumenya guca bugufi y'abantu bace bugufi ntabwo ushobora kugena ntabwo uri Imana n'umunyarwanda yavuze ngo ntiyigena ijambo ni iryanyu Madamu Felicite urakoze Madamu Flora unyibukije umunsi umwe Jean Paul yigeze kuvuga ngo bajye baba abanyamutegera kazaza ejo buriya yababwiye ikintu gikomeye nuko hari bashobora kuba batumva n'ikinyarwanda buri muntu wumva ikinyarwanda yari akwiriye kumva ririya jambo akarigira irye kuko umuntu wizeye imitungo y'uyu munsi yagombye kwibaza abayihoranye mbere ya 94 byaje kugenda bite aricyo kintu buriya mu buzima nibajije intambara ikirangira basahuraga nde nari nifitiye toroma yanjye y'ukuntu ndokotse n'ukomerewe abantu basahura ndeba excuse me abantu basahura ndeba bitunga ndeba ariko njye nibuka ko hari abandi babihoranye nabo babisize bakiruka hagarara nkabareba bavuga ni ok basahure tu yenda ntabwo nubwo nari nzi bizakurikiraho pe ariko nta mbaraga zisahura nari bubone bamenaga amaduka ndeba bamennye amazu y'abaturanyi ugasanga ndibuka hari ahantu twari dutuye ahantu nari narahungiye mvuye mu cyobo inzu ikurikiyeho yari ituyemo abasirikare bo kwa Habyarimana ba nyirayo bari barabishe none abo basirikare baraza barahatura basahura ibintu byiza byose byo mu mazu y'abakire bazana muri ya nzu mu kanya nk'ako guhumbya nabo bariruka babitamo abahaje inkotanyi nazo zimena imiryango zirabitwara urumva iyo filime kuyireba uzi abahoze muri iyo nzu abagiyemo ari abasirikare bo kwa Habyarimana ukareba n'umuntu wa gatatu nawe uje gutwara bya bintu noneho ntabwo ushobora kubona imbaraga zikora no kukiza nta kantu wawe pero uri rwose urarebwa vuse amaherezo mu kanya ninde wundi uri bubyambura aba babitwara rero ibintu abantu bari kureba ngo sinavuga umutungo wanjye utagenda ngo sinavuga batankura mu nzu yanjye ntabwo twaje hano kubera ko nta mazu twagiraga buye amazu twarayubatse rwose tuyubaka batureba turayuzuza neza dukinga ibipangu barangije baratwirukana ntabwo tuyobewe ko abantu rwose hari umuntu wicara akavuga umutungo yanjye reka nceceke wabwira umuntu yenda ari n'inshuti yawe wamwongorera utari kuba ibintu urabona byerekera he akakubwira turamenye uramenye uti se ndamenye yego reka ntacyo menye ariko se mu kanya urabona amaherezo yaho ari ayahe ibyo bintu nta mpamvu yo kubitekerezaho ati sisiteme irakomeye njye nababimbwiye ndimo ndajajwa muri make ndimo ndavuga ibyo bambwiye nabona akakubwira ati uramenye iyi sisiteme irakomeye ariko se buriya muribuka muri 90 kuri 30 z'ukwa 10 umuntu utari umwana ntiyibuka indirimbo yaririmbwaga ngo inkotanyi zashize ngo mwana yabaye bavuga ngo iki inkotanyi zashize ngo kanyarenga umugaragu w'inyenzi ngo ikindi cyo gihe bumvaga batsinze usura badenganya ntibari batsinze bari bazishubijeyo kuko nk'uko babivuga ese byamaze igihe kingana iki koko bagitsinda tega n'undi wese yahira Imana byo kuvuga ngo nta wamushobora fayini yenda uwo munsi nta wamushobora n'ejo nta wamushobora ariko se forever ibyo ntabwo mbyizeye bityo rero umuntu wese wumva yikunze agakunda n'umutungo we akaba afite abana be nabo yumva bakunze
wenda we afite imyaka igiye hejuru yabayeho yarishimye ariko yarakwiriye gutekereza ku bana be inyuma yabo akaba nyamutegera akazaza ririya jambo washaka yarigira irye njye mu by'ukuri ririya jambo narihaye agaciro undi muntu uwo ari we wese ashatse yariha agaciro nyamutegera akazazereza ejo ngo yari umugabo wari utuye igihinga na gihindamuyaga niko icyo gitekerezo ngo yagiye gukwa inda akwerera indi sinzi niba hari umuntu wumva icyo nawe urabyumva icyo bivuga ni ukuvuga ngo yagiye gukwa ahantu bagitwite akwerera umwana ushobora kuvuka iwe cyangwa niba ari umukobwa sinzi ukuntu mbese bimeze ariko ntabwo yakwereye umwana uriho yakoye inda akwerera indi bivuga ngo yatekereje imbere kurushaho umuntu uri mu Rwanda yarakwiye gutekereza imbere kurushaho akajya gukwinda akanakwerera indi kubera ko ntiwamenya ibizaba ejo umuntu ufite abana yarakwiriye kurera uvuze ako kantu mpita nibuka iririya jambo nyine kuko twagendeye cyane kuri Madame Yvonne kubera ko yagaragaje ubutwari budasanzwe mpita nibuka nawe ukuntu yagize yarebye kure nyine aravuga ati abana banjye bariga abana banjye babayeho neza ariko se aba bagenzi bacu ejo bundi ntibazavamo ibyihebe bakaba bagirira n'abana banjye nabi ibyo ni byo bita kure turebe kure tuvuge tuti uyu munsi mfite imyaka abamama benshi bari muri ziriya guverinoma n'abamama bakuze bafite imyaka 40 na 50 ese bazabaho kugeza imyaka ingahe bazaba ndetse harimo n'afite za 60 rwose wenda no kugera 70 bazabaho imyaka ingahe nta nubwo bashobora gusiga hari icyo bahinduye ngo bavuge bati turi hafi kwitahira ariko reka duhindure ibintu ese ubundi umunsi bwagiye abemera imana mwiteguye kuzagira ikintu mubwira imana ku bintu mwasize hano mu rwanda nyamara ukuri agapfa kaburiwe ni impongo nagira ngo mpe ijambo Madame Félicité aduhanure Madame Félicité narabakunze narabashimiye hari abantu benshi mu Rwanda baheranwe n'agahinda aravuga ati baranyiciye noneho njyewe ngomba nanjye kugira urwango nkabamo mbese ariko wowe warabirenze uravuga uti njyewe ntabwo ibyambayeho amateka yanjye ashobora kutuma ntabwo nzaheranwa n'amateka ngo mperanwe n'agahinda njyewe ntabwo nzabona umunyarwanda ngo mubonemo umututu cyangwa mubonemo umututu cyangwa mubonemo umutwa nimba n'umunyarwanda nzamubonamo Flora nawe ndifuza ko yambonamo Félicité nicyo cyonyine kizatuma twubaka u Rwanda ari nabyo Kizito yadukanguriraga muri kano kanya nagira ngo ugire ikintu wabwira abanyarwanda ubagira inama abantu bakibona mu moko bakibona mu gahinda bakibona mu byo bakorewe aho kugira ngo babone ejo hazaza ni icyo ushobora gukangura aba bana b'urubyiruko bacu abana bakura bigishwa moko bababwira ngo muri abahutu muri abatutsi ntimukavugane nabe ntimukagire gute ni iki wababwira ni iyihe mpanuro nk'umubyeyi n'abamama b'abanyarwanda ni iki wabahanura n'abapapa b'abanyarwanda ni iki wabahanura muri kano kanya ijambo ni iryanyu urakoze ikintu nabwira ababyeyi cya mbere burya kwigisha umwana wawe ibintu by'amoko ni nko kumuroga ni nk'uko wamufata ukamuha uburozi wenyine wowe ubwawe ukamwirogera ukamwica kuko n'ubundi aba ariho atari umwana wanjye yajyaga ajya ku ishuri akajya gusura abandi bana akanganiriza uko byagenze ariko yambwira uko abandi bana batekereza ngo ntibazogira umubyeyi abonera umwanya wo kwigisha umwana ibintu bijyanye n'ubwoko ngo mbese akamubwira ibintu ahamwe umwana avuga ngo umuntu w'ubwoko ubu n'ubu ngo nibuka ari umumama tuziranye yari afite amafaranga ye afite umwana umwe mutoya abandi bari bakuru umwana arashega ati ndashaka kujya kwiga Green Hills umubyeyi Green Hills urajyayo yari afite amafaranga ariko atari ku rwego rwo kuvuga ngo yajyana umwana Green Hills ariko umwana arashega umubyeyi amujyana Green Hills kuko umwana yabishatse uzi icyabaye kuri uwo mwana umwana utarazaga mu ijipe yazaga mu ivatiri isanzwe abandi bana bamurebaga nabi ndibuka umunsi umwe
yagize anniversaire atumira abandi bana bajya muri hotel imwe nziza ya mu mujyi na umwana nyine urumva yari yikokoye kugira ngo ashimishe umwana kubera ko umwana ari muri environment y'abandi bana bo mu baherwe hamwe na mbega yumva ko akwiriye nawe kujya gukora anniversaire nyine muri urwo rwego rwo hejuru abana bagiye muri anniversaire ko nari impari bigiraga ku ruhande bagakora gakundi bakamuseka baje kurya amafaranga ya mama we ariko bakigira ku ruhande bakamuvuga narabirebye umwana wanjye arabireba arandeba ndamureba araceceka turabireka ariko tugeze mu rugo arambwira ati ngewe buriya niyo wanyishyurira green hills ntabwo nawe ene se kubera iki ati hari abana birata bari aroganda mbese ambwira uko ntiyagiye abibona ukuntu babatumiye baje kurya amafaranga ya mama wawe ariko still barimo kwicara bakakunegura bakakuvuga ukuntu umwana wanjye ntiyigaga green hills ariko yari mfite kubera ko n'abantu ba famiye ya hafi ariko yarebye ibyo bintu aravuga ati ntabwo njye najya kwiga green hills niyo waba ushobora kujya ikindi kintu wari ukomejeho ni icyaba ari abamama bari mu nteko ntarabyibagirwa ndagira ngo buri umwe muri bo ndahamya ko hatazabura umwe muri bo urebye ikiganiro ndagira ngo azicare arebe ahantu bashyize nyiramasuro kuko bamufashe vuba ahangaha niwe mbonye hafi natangaho urugero barebe koko nimba jenoside nubwo ayishinjwa ariko ndahamya ko atafashe umuhoro w'ubwe mu kaboko ke wagende ateme umuntu simbizi simuzi ndamuvuga nk'umunyarwanda wumvise amakuru wumvise amazina mbese biraho ariko ntabwo muzi mu by'ukuri personali ntabwo muzi ariko nzi ko yari minisitire sinzi ngo yari minisitire w'ibiki ariko yari minisitire mu rwanda ururiya barimo abaminisitire nabo uyu munsi ruriya barimo abadepite nabo uyu munsi iyo leta yakoze ibyaha igaragarira amaso ntahakana rwose nashobora no kuba kuyihanagura ariko rero bariya bamama rwose bari bakwiriye gutekereza bati se buriya koko bari abantu bahanwe kubera ko batemye abantu ntabwo batemye abantu ntabwo ariko bose bagiye kuri bariyeri siko bose batemye abantu ya ahubwo bahanirwa ko bari muri iyo guverinoma igakora ibyaha barimo bareba barebera ntihagire icyo bakora barebera kuko bariya barimo kurebera uyu munsi nicyo bahaniwe ahubwo n'amagambo bagiye bakerekaho madamu petite ibuka nka nk'uriya bwana rutetabagina igihe bamufataga bakamufunga uriya dogiteri yitwa nde uriya yahishe wavuye yagiye gukuriwe mu rugo akamujyana kuri diplomate ni dogiteri nde uri muri umusenatrice izina rye wenda riragaruka ndumva rigiye ukuntu yahagurutse agahagarara agahakana ibyo rusesabagina yamukoreye byose ku mugaragaro kandi abantu babizi barabibonye yitwa Odette Nyiramirimo agahagarara ati rusesabagina ntabyo yakoze nta butwari ntaki buriya se biriya bintu koko abona we bitazamugiraho ingaruka umunsi umwe cyangwa uwundi.